icyumweru cyiza, icyumweru cy'umugisha ku basportifu muri rusange, ndetse namwe mwese mwahisemo gukurikira Lorenzo Info. Ndagusuje cyane kandi ngo hekaze aho udukurikira uherereye, waba uri iburasirazuba cyangwa se iburengerazuba, ushobora kuba twumva rero uri mu majyepfo cyangwa se mu majyaruguru, abari mu mujyi wa Kigali namwe kabisa, areka mbifurize gukomeza kugenda mugubwa neza muri rusange. So abatwumva namwe muri hanze y'u Rwanda, ntago ndibuze kubarenza ingohe, areka mbahe ikaze mu makuru agezwe hano kuri Lorenzo Info. Amakuru yacu y'imikino rero akaba ari amakuru tugiye guhera mu ekipe nationale, hanyuma kandi tukaza gusoreza mu bijyanye na transferi. Gusa ntujye kure kubera ko nkuzane amakuru nava ngo agezwe amakuru utasanga ahandi atari hano kuri Lorenzo Info muri rusange. So reba ko wakoze kuri subscribe niba utanarahakora, wibuke kwakanda cyangwa se uhakore, kugira nyine buri ko dushyizeho inkuru cyangwa se ikiganiro uzajya ubona notification ikubwira ko video yamaze kuba ihagera muri rusange. Nyemerera gato cyane duce ku mukino ugomba kuba ku munsi w'ejo, birumvikana n'umukino ugomba guhuza ekipe y'igihugu cy'u Rwanda Amavubi ndetse na ekipe ya Benin. Ubu rero reka nkubwire ko amakuru arimo kugenda acyaracyara ni inkuru y'umuzamu bita Ntwari Fiacre, waje gusohoka cyangwa se wamaze kugaragara mu bakinnyi 11 bitwe neza kuri raundi ya gatatu, cyangwa se ko mu by'ukuri ku mukino twakwita ko ari wa gatatu wo gushaka, ni umukino wa gatatu, yes ni raundi ya gatatu, niho yitwaye neza umugabo Ntwari Fiacre. Rero CAF ikaba yakoze ekipe ya 11 Beza bitwe neza cyangwa se bakoze ibigwi cyangwa se bitwe kwa neza kuri raundi ya gatatu. Ntwari Fiacre rero akaba yahize abazamu bose babitwa abazamu bagiye bakomakoma mu ekipe y'ibihugu bigiye bitandukanye, aba bose uwitwa Ntwari Fiacre yamaze kubatereka hasi ku butaka. Twamubwira rero ngo kudeshapo cyangwa se rwose akomeze yitware neza gutyo kugira ngo turebe ko mu by'ukuri ashobora kuba yagira profi cyangwa se ashobora kuba yabona n'amahirwe yo kuba yakina hanze mu bihugu bikomeye ndetse binameze neza cyane, bitewe n'uko uyu musore yaba ariwe uciye impaka. So impamvu mudukuri tumuha ikaze nukubera ko niyo urebye igihagararo cy'uyu musore tayeye rwose ubona ko ari umuzamu ushingwe ku buryo mvuze ko no muri za Premier League cyangwa se muri amarushanwa agiye atandukanye akomeye ku isi ashobora kuba yayakinamo, ntago naba ngiye kure cyane. So nuko bimeze rero uwitwa Ntwari Fiacre akaba yamaze kuba aba nominate cyangwa se akaba yashyizwe mu ekipe y'abakinnyi 11 bitwaye neza muri raundi ya gatatu muri rusange. Hanyuma tukiri kuri umukino ku munsi w'ejo, nibwo abakinnyi b'ikipe y'igihugu cy'u Rwanda Amavubi baganiriye n'ubuyobozi bwo muri Rianzu ya Ferwafa, mu by'ukuri rumvikana ko bagendaga bamotiva babasaba kwitwara neza kuri umukino bazakinamo na ekipe ya Benin. Ni iyi kiganiro cyangwa se ni ibyagaragamo Memoza, uyu rero akaba ari ministeri wa sport Aurore Memoza, ndetse hanagaragaramo Olivier ndetse na Muhire Henry, aba bose rero bakaba bagaragaye muri ibiganiro baganiyemo n'abakinnyi babashyiramo motivation. Hanyuma rero kapiteni w'ekipe y'igihugu cy'u Rwanda Amavubi akaba rero ari Kagremedi MK14, akaba rero yabwiye ubuyobozi bwa Ferwafa cyangwa se perezida wa Ferwafa ko bagomba kugira icyo bakora kugira ngo aba bakinnyi cyangwa se mu by'ukuri habeho ka motivation batange saru. Ibi akaba yabivuze ahagarariye abakinnyi nka kapiteni, aho yavuze ati birumvikana bwana perezida ko dukeneye cyitwa motivation iri ku rwego ruri hejuru kugira ngo buri mukinnyi wese mu by'ukuri yitwara neza cyangwa se azagaragare nta kibazo na kimwe afite. Ati hari ibyo mugomba namwe gukora kudukorera kugira ngo natwe tugaruke turi bashya cyangwa se turi ku rundi rwego ruri hejuru. Hanyuma rero ubuyobozi bukaba bwabemereye iyo motivation cyangwa se kuba nabwo hari icyo buri buze gukora kugira ngo aba basore bazaba bari ku rwego ruri hejuru cyangwa se nabo batange umusaruro nk'uko bagomba kuba banawutanga muri rusange. Nkwibutse ko uyu mukino umutoza Carlos Arce Ferrari yawukaniye ndetse yavuze ati umukino ni ntawutsinda rwose, sinzi uko bizagenda kuko yamaze ku isetting amanota 3 yamaze kuba ayategura, sinzi icyo ari buze guhindura. Gusa kuri umukino uwitwa Hakim Sahab kabisa, uyu musore ntago muzamubona bitewe n'ikarita y'umutuku afite, mu gihe abandi basore bose bunava ngo bameze neza ndetse barahari 5-5 muri rusange. Twihute rero tuve ku mukino w'ikipe y'u Rwanda Amavubi, ejo tuzanawugaruka birumvikana ni umukino tutari buze kuvaho kubera ko
umukino cyangwa se umukino ntago uraba ugomba kuba ku munsi wejo abenshi ntekereza ko mudukurikira tuzaba duhari turi update cyangwa se tugenda tubagezaho uduhighlight kuko ntago byeme ko abafana bazaba bahari twiro nk'abanyamakuru tuzaba duhari kuri umukino birumvikana ko ibintu bijyanye na highlight ndetse nuko umukino uhagaze muri rusange tuzagenda tuturaba tuhababereye gatanu kuri gatanu so abwo ntago turi buze kuvaho gutyo ahubwo tuzaba tugenda tubaha update muri rusange so twigarukire kuri transfer rero ni transfer zakomeje kugenda zivugisha benshi amagambo ajya atandukanye ibinyamakuru byandika ndetse n'ibivuga byose radar zabyo cyangwa se bikaba byamaze kuba byerekera kuri abasore babiri ba equipe ya Kyovu Sport n'uwitwa Pitchu ndetse bita Abedy abasore rero biravugwa cyangwa se baravugwa mu equipe ya Rayon Sport isaro ry'Inyanza equipe iba iyo igeze muri transfer by'ukuri ubona ko nta mikino iba ifite yo abascout babo cyangwa se abashinzwe kuyishakira karyo bameze mu by'ukuri nka ba rutayizamu nyotewe ibitego bacaracara mu equipe yose bagenda bazenguruka abashakisha abakinnyi beza bashobora kuba bafasha equipe ibi rero bakabara bigeze mu mwaka ushize ubwo babikoraga equipe Rayon Sport yari yasoje iri ku mwanya wa karindwi gusa kuri inshuro urabona ko nono iri muri kuruse yo kuba yahatanira igikombe ibi rero bikaba bikesha kwa mu mwaka washize mu kwezi kwa karindwi kwashize mu by'ukuri baritwe neza cyangwa se baragerageje kujya ku isoko hakirikare cyane hanyuma babyitwaramo neza so amakuru rero aravuga ko aba basore babiri ngira ngo narebabwe ko equipe Rayon Sport yamaze kuba ibegera ndetse batangiye ibiganiro gusa kuri inshuro rero reka nkubwire ko amakuru atugezeho mu gitondo ni ikinyamakuru rero cyandikira no mu gihugu cy'u Burundi kimaze kuduha icyitwa update cyangwa se amakuru nava ngo ari amakuru mashya hanyuma ngo abafana b'intamba mu rugamba cyangwa se abakunzi b'ikipe y'igihugu cy'u Burundi bakaba bagiye cyangwa se bitabire imyitozo abaherutse kwitabira imyitozo y'ikipe y'intamba mu rugamba bakaba barasabye uyu musore Abedy ndetse na Pitchuko niba hari ibishoboka cyangwa se hari cyakorwa mu maguru mashya bagomba nabo kwemera cyangwa se bagomba ko bava muri Kyovu Sport bakajya mu ikipe ya Rayon Sport ariho ngo akazoza kawa akaba ariho bagakomereza impamvu nyamukuru ngo nuko ikipe ya Rayon Sport ari brand ishobora kuba yabagaragaza bityo rakaba hindura urwego cyangwa se bava hamwe bakajya ahandi bakazamura urwego muri rusange aha rero bakaba baratangaga ingero bakavuga kwitwa Boffs Karebo uyu musore utarumizwe cyane cyangwa se utari wakamenyekanye cyane ariko ubu akaba arimo kubica bigacika none kandi bakaba bararegereye uwitwa Hussein Shabarara mu myitozo baramubwira bati ese wagiye ubasobanurira ekipe ya Rayon Sport cyangwa se brand ya ekipe ya Rayon Sport no bakayisobanukirwa bakaba bamwibukije nawe ko kugira ngo akomere cyangwa se izina rye rimenyekane uyu Hussein Shabarara ryamenyekanye cyane cyangwa se ryagize uburemere bukomeye cyane ubwacaga mu ekipe ya Rayon Sport ndetse bakanagirana kure mu mikino ya CAF Confederation Cup hanyuma kandi nyemera duce no kubijyanye cyangwa se tuvuge no kubijyanye nuko equipe Rayon irimo gutegura izi transferi ni mu gihe kandi gato cyane wenda mbanze nkubwire ko n'abajyanama baba bakinnyi birumvikana nk'umujyanama Abedy Bigirimana we yavuze ati uko byaba kose muri Kyovu Sport ho uhibagirwe nge rwose nakugira inama yo kutongera kuhasinya kabone niyo baguha za ziriya miliyoni mirongo ine warurimo kugenda wifuza ko baguha kubera ko uzarya miliyoni mirongo ine ariko uza ntago uzaza mu rwego cyangwa se ngo umenyekane rero bakaba bambwire arimo kumubwira ati niba ari bishoboka urebe ukuntu wakwerekeza mu gihugu cya Tanzania mu ekipe nabwo nka Yanga cyangwa se Simba Sport Club ikundo wa Musimbazi ati cyangwa se muri timu wa wananchi iyi ni si Yanga Africans ati niba bidashoboka nta kindi ugomba kuba wakora bipfe bipfuke cyangwa se ugerageze approach yawe igende neza cyangwa se wegere ekipe ya Rayon Sport ube wasinyira ekipe urebe ngo mu mwaka utaha cyangwa se ikindi gihe nk'iki ngiki uzaba uko uzaba uhagaze ama ekipa azaba kurwanira uko azaba ahagaze akomeza kandi ngo yanamubwiye ko bishoboka cyane kuba ari muri Rayon Sport ashobora kuba yanayifasha bigashoboka ari inzira cyangwa se ari ibintu bishobora kuba byakoroha cyane gufatanya ni ekipa ya Rayon Sport bakagera kure cyangwa se bakitwara neza bakaba banagera mu matsinda no ku gikombe cya shampiyona bikabaha amahirwe yo kuba banasohokera igihugu mu by'ukuri mu mikino mpuzamahanga bityo bikanatuma agenda amenyekana cyangwa se yigaragaza muri rusange so ibiro ni inama cyangwa se ni ibirimo kugenda bisabwa abasore babiri yaba ku ruhande rwa Abedy Bigirimana ndetse n'uwo bita Pitchu kugira ngo baze kuba basinyira iyi ekipe ya Rayon Sport muri rusange gusa na ekipe Rayon Sport ntago bica uko nguko kubera ko ku ruhande rwa ekipe Rayon Sport irimo kugenda bashakisha cyangwa se akora approach kugira ngo barebe ko ibi biganiro byabakinnye byagenda neza kugira ngo babashe kuba basinyira iyi ekipe biravuga ko uwitwa Prosperi ibi yamaze kuba abyi
azinjiramo ndetse ngo akaba yaramaze kubaganiriza aba basore bombi ndetse ngo ubu ngubu mu byukuri akaba aramubwiye bati yihangane imikino ise naho irimo igenda igana ku musozo cyangwa se ise naho irangira hanyuma noneho bateganuke cyangwa se babemeze neza mu mutwe hanyuma bicare kabisa baganire hanyuma kandi ngo umusaruro akaba aramwijije ko uzagenda neza cyangwa se ibigano bizagenda neza ku mpande zombi muri rusange ese wowe urabyumva ute ubyumva ute kuba ibi bihanyaswa cyangwa se aba basore bashobora kuba baza muri equipe ya sport mu gihe bashobora kuba bakwinjiramo n'umusore bita Nicolas Sebwato ndetse n'umusore navango ni uyu musore wabice bigacika cyangwa se uyu mugabo ukina mu kibuga gato Robert Mukogori ariko unakina satira mu equipe ya bakina muri Mevese bose bavuga ko baza muri equipe ya sport ni mu gihe aba baramutse basinye uwitwa Onanawe rwose aba Rayon muze kumwibagirwa birashoboka kuba equipe ya sport itanakongera kuba yanamwegera ngo imuvugishe gusa asinzi we mu byukuri wanze kongera amasezerano aho yazibamba zerekeza akubera ko urumva ko abasore bafite izina riremere cyangwa se riruta irye bazaba baje birumvikana ko agomba gutega amaboko banyiri miringa bahageze akabahereza cyangwa se akabaha imiringa yabo so nuko ibintu bihagaze reka ngushimire cyane wo twabanye kanda kuri subscribe kugira ngo tuzaje tubana ngende Eugene Hamugisha iyi ni Lorenzo Info ciao ciao.